Abanyamubwire Olive ikintu akunda kurya akunda n'ikintu bita fanta muhamage ko ari abantu babagura utuntu n'ibiki araza bagipendwa n'ishauri ya Elisakoni kandi yamubwiye yuko naza mu Rwanda azazaye akamusangira akamugura akantu rero muhamagare mubwire ko mu diaspora wanjye yaje ubundi turebe atazayiruka ndamuzi neza akamwemera ko ni mupange no mipango nabe mugatuma tazi urifata ko ngewe wowe tuvuye mu rugo ndabizi ko byose nyuma batiti banza mvuga tugiye kubigenza kandi ndabizi ko byemera urifa aranyumva bye ahubwo reka mubwira ati hari umuntu nitumubeshye umuntu nanjye ndahamagara Umurundi ororo rwango koko tuzarusengera mu buzima nigeze mani mureke oya buretse muru mbwira nyine reka musubize wo dukurikira uri mu bice bigiye bitandukanye yatandukanye abo mu rugo muraho nizere ko mumeze fresh ku majwi ku mashusho byose kenara bifite neza ni kumwe n'abakobwa beza cyane basharamye ariko nyuma ko nsinzwe n'ikipe ya Sport prestation ko bari mwese nizere ko mumeze neza turitwaye rata nitwaye gute babatwaye nyine ni mpamvu bajya ngo turita isyakomera kuri umuyovu wagize muri leta yako muri apera hari ikintu kera bajyaga bavuga ngo akicumi mani giye nkuzi muri Kiyovu mani waradutengushye mu mutima ni Kiyovu toka kure imeze bite ni fresh derefani kandi Yesu nabyo ngazabaza n'abari kurazabaza natwe twaje Betre waze ndahari cyane gahunda ni fresh mwambaye neza murasa neza murakoze cyane mudasura gushana mu zawe Igo azaca mu gikari ariko turi mbere ko tubwire iki twicaze hano turateretswe turanateretse turi mbeka kandi muri mu gacyagejo tatanze nshimwe twitwarinde cyubahiro bereye shimwa waremye isi n'ijuru niwakira icyubahiro we muhanze w'ubugingo n'amazina yawe nimbushaka kwibe turashaka dushima Uwiteka nta kwifata tugeze amasaha tugihumeka ayo ni mpamvu turi hano musaraba wa Yesu ndashima yuko nziza ariko cyane ndashima umwami Yesu wifashe Uwiteka nje imbere yawe unye bugufi Nibagiye indirimbo kuko imvuye ku mutima Sukamarira natanze Sukanyiranuka abakunzi bacu reka tubone dushimire abadukurikira bari mu bice bitandukanye by'u Rwanda muri amisozi igihumbi dushimire abarundi dushimire abantu bari mu Oman United States abantu mwese mudukurikira nitwijya twigirishije kuri uyu munsi nibishimo abaje bakurikira imboga zigiye zitandukanye gahunda zose zimeze neza uno munsi ari umuvandimwe mushiki wacu umuntu ukomeye ariko none muri kino kiganiro Mana nyagasani kwinginze haboneke n'isura
cyane rwose urumva yaburamo uretse gato umuntu urimo kundi ntabwo impamvu umuntu urimo kundi abadukurikiye ku mbaga zacu zose Umurundi agiye kuza hano Umurundi agiye kuza hano Umurundi agiye kuza hano kubera Imana Umurundi agiye kuza hano Umurundi agiye kuza hano ku murongo wa telefone Umurundi agiye kuza hano ibi ni umva ntihagire uwuvuga ikitwicaje hano ariko Umurundi agiye kuza hano ariko nanone oya abadukurikiye ugiye kumuhamagara wowe okay muhamagara ku murongo wa telefone isi amaye nimero uri igihuha kigende ntabwo ko ari nimero ze wote waba bofra w'umuntu bofra wandi utagira nimero ze bofra wa Murundi gute ese nabyanye na mumuna wawe nahise kubyanze ko yaho ni inkuru pasteri apotre romva umuhanuzi ukomeye Profete Manzi yarasenze arasenga abazori umwana usamurundi ati Murundi yayo ni inkuru kubera Imana araza kwitaba amen ariko isi kubera Imana araza kwitaba ajya ngo mufite kampanye yago mwizeye amen ngongeke wasanga mwabivuganye abadukurikiye dukorera mwege mukoreza subscribe like share tira comment musharinge ubundi tuyo tubacyo bita impindira amatwara kandi wasanga ariko fani suhuza abadukurikiye cyane basubize cyane Kigali News 25 ntabwo nayimberutse dukomeze Kigali Trend turahari Dream TV naho turahari hose turi live umva ndahari kabisa ahantu hose kugira ngo abatatubona hamwe batore n'ahandi ariko noneho nagarutse n'amavuta menshi n'agakiza kenshi dusangire ka Cheers tuyibutse ko abantu badukurikiye abantu kiraho imwe kabiri wani tuyo tuvugisha ukuri nyine ngewe urumva kubera ko mashaka imbaraga z'ibimera barimo ndinywera iki amazi ntabwo watwumvisha Cheers basi okay ku buzima bwacu Ivete bimeze bite hejuru cyane hari abantu barimo baravuga ngo wowe na Titi muri impanga yes ibaze ko hagati yanjye nawe harimo olive wiki ibaze ko hagati yanjye na Titi harimo olive urabutari ribu naka gato yasirivu wakoze ku kimenyetso cy'igitwa cya cagi n'ikigozi yego iyi none zo se ariko abadukurikiye babizi ko ngewe urumva nkora muri show inozigira ikimenyetso buriya reka nk'urugero uretse igitwa kiba hasi ikigozi rero urumva kiba hejuru kimanuka kijya hasi sigera ntabwo byoroshye so abadukurikiye abana umwana wa Fani umwana wa Titi bari inyuma ya kamera impamvu mbivuze wa Titi zabyara ari hariya nyine narimo hano se nawe biraje ariko murabizi yuko ari kuvugana umwana we uretse gato umwana urimo hano uretse gato umva se yarabikubwiye ngo nubeshwanguremo umwana tuzaga muri yarabivuze umunyamakuru mugenzi wanjye nagusohoje imutegereje umwana wa Titi uramutse ukwemewe nzatanga amakuru kuri Niba izina ry'Imana ishobora byose si ibyo ngibyo si inkuru cyangwa se amagambo agenda avugwa hirya no hino ntabwo atwite pe bareka ariko ngende inshuti ya Titi reka mubwire rero wemera ko mu Rwanda leta y'u Rwanda buretse yaraciye ruswa mu gihugu cyacu
buretse gato sibyo turi mu kiganiro ukuri guca muziko no gushya hano mu kiganiro watinya Imana urumva iyo ndata ntuzayikuremo kudatwite ntabwo ntwite uratinya Imana ntabwo oya uvuga ngo natinya Imana ntabwo ntwite ndatinya Imana yo mu ijuru ntabwo ntwite Tibrez natakubyara ariko iyi nayo ni inkuru Tibrez umutwe titire y'inkuru Tibrez ariko mani uretse gatoya magana nonse none se uretse gato nawe we mufata nka mushiki wanjye nawe murabizi Tibrez afite umugore afite abagore se naga binyesemuzo Tibrez yamenyanye na nuza uretse gatoya Tibrez yamenyanye na Titi urumva atarashaka umugore oya reka manje muri none se fani shimishti yaje hari relationship najyanye na Tibrez akirarata ariko mva uretse gatoya twaje mu kirori cy'umuvandimwe tutaravuga uremeye telefone yanjye nyimanure mpamagara umuntu muhamagara ariko turabetinga ndashyiraho telefone yanjye ngiyi umva intego ni haramu uzatuzekene intego cyangwa ubawusoma hano intego ni haramu oya iyanjye ngiyi iri hejuru yindi okay hamagara hamagara aguteza umuntu wakoze yandi singo ni serious not searching urashaka umudiaspora serious not searching urasakinga not searching singo is serious not searching right bamejera telefone ari umuryo kuzana shaka kumamagara bikanga yicomo rimwe nari cyo ntabwo byatuzanye karakanyuzemo ariko nateye umujugujuko ku muntu navuze buretse mu tuganira sagati mu tuganira nakira aya urashaka umwongoro bikireba hano uzi biti turya ariko twibutse so buretse gato reba kiriya cyapa banza tugura abadukurikirana twicaye harya we mureke masomo banza wasoma utuntu ntabwo nasomye ukuntu soma neza nyine sheri ngure mubwire ntabwo agaragara uretse rata uretse gato abantu bayita kuki oya nta kibazo wabaza kujyamo nta kibazo ntabwo wagiye mutuzakora duherereye ku Mumena kuri stade ahantu hitwa Bareri hari icyo kunywa hari n'icyo kurya muze mwese hari n'amacumbi arahari meza cyane ushaka kunyesebura umuntu customer care ni ingenzi buri kimwe cyose hano umbase hano urya umwana baguha n'igiti ukarya igiti baguha n'ihene ubwo kare n'umumena abantu bose mushaka akajya haza kuhakorera umuti ahantu bashaka kuruhukira ni ku Mumena muze muruhuke hari ikibazo utaragera kuri stade kwa kubumoso kubwana k'ibitako bitubona hahandi nyine twakomeje tuzarenga kure muri minota 5 okay hano tujye kuzadukorera amashow yacu cyatanga si nibyo gusa ni naho tuzajya kurira kunyesaba ikintu muri event tuzajya tuza kurira na girlfriend cyangwa boyfriend ukagira nyine mukabikurikirana no kubona rero okay tugiye kuririmba mbere ko duhamagara umuntu mbega umusore mwiza tubonye uretse gato muri ametse tugiye kuririmba bitatu twicaje hano sibyo bwihuta okay wakubatuye shimimana ungamudahemuka nari kure yabyiringiro ntabwo nari mfise
by'amasezerano y'ibizaba nari kure y'Imana ariko ubu nigijwe hafi n'amaraso ye ubu sinigenda niganyira ndumwana wihoraho. Assalamu alaikum abadukurikiye, amahoro y'Imana abane namwe bagenzi bacu duhuje ukwemera. Imana yacu ni imwe, iki twicaze hano n'aba mutahuduje ukwemera ndabasuhuje. Amen. Kristo yakuzwe ari ibintu nanjye kwareka ndeka kubivuga, ariko umwana wawe yakuze man, umwana wawe yakuze yakuze umuntu amusiga hehe mu minsi imbere y'abari kwa nyina sha gusubizwa abakobwa b'iki gihe ase yikora ntabwo bizi abakobwa b'iki gihe iyo bamaze kubyara uri kumva umwana akagera muri iyo myaka ubu ufana abura nk'amezi 3 fani ndabizi ko umwana uzahita umuha amezi ubundi ugatigita ari gutigita okay gusa birangora nibiba ngombwa nzamusiga. Okay, noneho dusuhuze na Joseph ari inyuma ya kamera. Impamvu ahari murabizi ko kizira kikazirizwa kuzana abana ku mbuga nkoranyambaga, niyo mpamvu n'abasore bose biyemera ku bakobwa sibyo ako kantu mvuze ariko ngenda ndabasuhuje abasore bose biyemera ku bakobwa kandi rwose nta kintu mama hagaze mujye mukishashira bugufi ya mu ubwabuza bukura ikindi ubwo wabuza bukura ndasuhuza abasore urumva abasore bakinisha imitima y'abantu abasore bakabiryaho ndabasuhuje ariko reka nyababwiza ukuri umva mbwire se sinjya abakiri yazimya kamera nimanza nanjye mu nyumba inyuma kandi njye ndeba imbere icyo umutima wawe ushaka si cyo nkeneye uribyagira umuhemuhe kubona nawe n'amahoro nabigizemo nasanze inshuti zawe zitageneye gusa nanjye zonyine z'igihugu cyose urasuzugura uriya nzu urikunda umwanya nagutayeho najya ukagenda wicuza Elise wabyumvishije Elise wabyumvishije ntakimunyishyuza rindyarya baramuremye se never think yarafunze umutwe wawe urarangaye kunyure aho uri hose unyumve neza kandi wumve ko ibyo mvuga mbikuye ku mutima ngo baneye twapfuye ubusa Elise yaraye ngo twapfuye ibyo ukora gusa umusore uneye niba uneye kandi ujye wibuka yuko nta kimwe mwishyuza kandi nta kimwe mwishyuza mukatigera ndabusuje kirimo kiravuga cyaho uri mama ibintu byo gucyurirana muri izo ndirimbo dusuhuje umuntu navuze urumva hano hari umujyama witwa Elise turamusuhuje ariko iyo ndirimbo arayituba oya nyumva ubwo nawe nawe muri iki kiganiro azageza wiyumva yiyizi arayituba oya ntabwo ari umucyurirana ni indirimbo yaririmbwe n'umuhanzi yitwa Bruce Melody sibyo nayikunze yaririmbwe n'umuhanzi witwa Bruce Melody twumva turayikunze twumva twanitura abantu biririmba imbere y'abantu bamwe na bamwe ubundi cyangwa ubundi utiyumva yawuzu utiyumva mw'iyo ndirimbo imitima yacu twagiye Happy birthday to you. Happy birthday to you, Oliver. Happy birthday to you, Oliver. Happy birthday, Oliver. Umurongo wa telefone tugambana twagiye Oliver agize isabukuru y'amavuko. Imana imutuza heza
muri iyi si no ku munsi w'imperuka Imana izamuha ijuru, Imana izamukuriza umwana, Imana izamuha icyo kubura umwana, Imana izamuhe mu bice byose, ibyiza byose kuva ku Uwiteka, ibyiza byose Oliva uri hose ni muri kureba cyane Oliva uri hose kino kiganiro kandi ugendane nanjye ukurikire ibyo ushaka byose ibyifuzo byawe Imana ibyuze kuri muri kamera simura muri rata abona ko twamugambaniye imbere byabaye byose Muganga kine nyabana kirara abanyana fasha gutyo cheers festival amagana kubwa Oliva ariko cheers kubwa Oliva mamagara indura mamagara kandi bikurikirana noneho tugiye muri gitubu ubu ngubu ibintu tugiye gukora nyine mbanze muve kugira ngo nifamura muzi ihagazemo nari kuve hano urugo sibyo urumva banye mubwire Oliva ikintu akunda kurya akunda n'ikintu bita fanta muhamagaye ko hari abantu babagura utuntu n'ibiki n'ibiki araza vidongi vyao bagipendwa n'ishauri ya Eliza Kone kandi yamubwiye yuko naza mu Rwanda azazanye bagasangira akamugura akantu rero muhamagare ko mu diaspora wanjye yaje ubundi turebe arataza yiruka ndamuzi neza ko amwemera ko ni mupange no mipango nabe mugatuma tazi urifata ko ngewe wowe tuvuye mu rugo ariko tubyutse twonyuma batiti banza mvuga tugiye kubigenza kandi ndabizi ko byemera urifata aranyumva bye ahubwo reka mubwira ati hari umuntu nitumubeshye umuntu nagira afite hari umuntu twereje amafaranga wa mugani hari umuntu twereje amafaranga yaje hano nabashaka kukubona vuba tuyagabane ngiye ndi kumwe na Fani na Oliva na Ivete none natwe hano tubwiye no tugiye kumusanga bakaduhurira hano afate moto akadusanga afate moto ariko tugiye gufata moto turabiretse tujya aho hantu aratubwira ngo ni amafaranga afite moto ntari turayishyura moto mari turayishyura ndabizi araza kubyemera ikibazo ndashaka umuhamagarire Oliva kaze muhamagare byose bize nyuma Oliva hari ikibazo Marina love agiye kuzira mu diaspora waraye mani namwe udakunda amafaranga dufite n'akantu asa kekira hari mani ese mutayiza ni muri frigo igomba kibiri muri frigo mani uko yabiri kugira ko hari abantu bashobora gukora twabashye keke barayibona sana keke oya ntabwo tuyizana none Ori umeze bite bro uri heza ego kumana se ko ufite umushinga none se mwagiye mutambona umva ubwire nyine hari ahantu twari tugiye kuhava natwe hari umuntu uduhamagaye wa mu diaspora urumva uwe mu diaspora nyine wa wundi waratubwiye ngo azaduha amafaranga urumva yageze hano mu Rwanda aratubwiye ngo yaruhukiye handi ku Mumena kumumena handi araje gatigizamo amagara kandi tujya kwandikira nyine banza mvuko nabwiye arambwiye ngo agiye ngo yaruhutse ari kumumena ngo niba byita dufate moto ataragenda mu minota 15 twe tuhageze none reba nyine kakabari ko munsi kuri stade hepfo kumumena hajya handi kuri stade kumumena imbere handi twe dutuye sawa tunganya umwana wanguke sibyo reka mwandikire rero reka mwandikira nicyo kibazo namwandikira Oliva akoraga mwandikira ntabwo yamwandikira Oliva nta mega afite nta mega afite yarakubiswe muri ibi navuye mu rugo mbizi ko ntazi afite cyetse niba yazi umva babwire neza nyine ko ujya kugenda natubwira ko ari kuri moto nyine maze mu ese nahagera keke hano turayizana keke turayihagarara hari imbere y'urugi ave kuri moto nyine agere hari turacanira keke hari imbere y'urugi neza akinji wapfubyemo umugabo ubundi wowe ariko umugabo uzanshaka azabatoye amaboni ngo mu diaspora ibaze ko ndi ngiye ngo mu diaspora
kumva se muri reka nongere ntihamagarire umuntu hano numve ako na n'ubwo uretse ntihamagarire undi muntu numve hano yego neretswe mu kiganiro ko ibyo nifuzaga bitakibaye sigaye nanjye nerekwa mumureke uretse numve sisi yako ufite telefone nziza urakoze cyane sha ubu ni ubutunzi bwa Karoli abakiriye nk'abandi bakiriye aha ko namubwiye gahunda namubwiye ati rumva no munsi rumva uraza mu kirori cya sheri wawe rumva ati ndaze yakwanga kunyitaba ndimo ndahamagara Murundi uru rwango koko tuzarusengera mu buzima nigeze mani mumureke oya buretse ariko tuzakomeza dusenge baza ashobora kuba ari njye yise ahamagara oya ntabwo ari wowe we ni cya gihugu kiguhamagara oya ni wa mugabo twabikora dahari mani nabirenze tugiye kubukora ampamagaye harimo abadukurikiye ibiganiro mubona bigiye bitandukanye mujye muduha inama n'inyunganizi siko gahunda ziba zimeze mani hari abantu nabonye ngo mutanga imbere cyane ngo bamushakara baremera bagira ngo nta muntu babwiye twe tuba dushaka inshuti zitugira inama cyangwa wagisha inama nyine washaka umuntu ugikugisha inama cyangwa se ukugira inama nicyo cyonyine ntabwo rwose turemera oya banaremye n'umuntu ubishaka yabikora ku mutima we ariko ntabwo tumuhatira ntabwo tumuhatirije ngo uri kumva kubona nimero ye n'ugatutange kandi n'abantu bavuga ikintu kinzetsa ni wa wundi uba ufite na sentensi we nawe kugira ngo abone mega maybe bamuremeyeho turi twose saa sita z'ijoro bagiye gutera komenti alo muri ubu bimeze bite ntabwo turi twatari twatangira uri mu kiganiro uri kumvikana radiyo uru rwango we oya mani usukuri nawe barashwanye noneho wanaguze agiye kukubwira ibigambo byinshi aho uruture yandika igitabo so Murundi unyihangane mba ni mu kazi urabizi ko turi inshuti mba ni mu kazi kubanza kunyitaba uritabye ati ni mu biganiro mani sakwiyamagariye oya yingi arakwitaba se yitabye nyine urwo rukundo mufitanye none reka nta rukundo mfitanye nawe nuko abanye turi kumuhamagara kenshi akavuga kuki muri kumuhamagara mu biganiro gusa abadukurikiranye urumva muzasengere rimwe Murundi aze muri twebwe urumva oya ikintu cya mbere ni wani waragiye umuntu aba adashaka umuntu kuvugaho muri kino kiganiro cyo kuvuza amarato bwa nyuma asundire kambabazi Murundi bakurenganye sinzi ukuntu uri kubitekereza cyangwa ukuntu wiyumva ariko it's okay ntari biturabikora dari bro oya reka nkubwire mani sibyo impamvu ntabwo gusa twashaka gukora surprise nuza nawe ahari ahabonetse byaba byiza ariko nanone Oliva tunakibaza Oliva namusanze hano hacu wambaye Oliva ni sister wacu turamuzi kugira ngo tugiye kubateranya sibyo dushaka kujya guhuza abantu bakagira umubano bari bafite imbere sinibyo uwo mubano nurabose ndabona reka nkubwire uwo mubano none arorere ariko banavuga reka ibintu byo kuvuga ngo umubano nushaka irorero ubwo dukeneye ngo umubano uze uri kumva ntabwo dukeneye ngo umubano uze ikiri manu ukabona umuntu ukibye kuri kamera reka nkubwire Fani nukabona umuntu turimo turavuga ibintu byubaka ntabwo dukeneye ngo agaruke mu rukundo cyangwa gutereka reka ariko nukagera ahantu nugeze ahantu nicaye nubona ahantu wenda uri yicaye tubona hari ewana ubuza ukwirwa bigenze gute ubuza amahoro uragiye mani ntabwo ariko hari ijambo rivanyibwiriye yarambwiye ati amamagaye rumva twagana neza ashaka ko kubona umwana namumwereka atanashatse kwinyesabuzwa yakibye arabya ko kwishyira rimwe mu bintu byo kuri bitanga abahore ariko ikintu cyakora avuze ngo amusanzana arakamusura kuko nawe ari fagisana yamusuza bisanzwe ko mani ntabwo nta rwango rurimo ibiganiro rero ariko apara ibintu byo kuvuga ngo reka mbabwire mani inzira umuntu aciyemo nta rwango ruhanyura kugira ngo ntayinyuremo no nakarusha papa dad ushobora kuba nari umugore wawe cyangwa nari sheri wawe twatandukana nyuma tukabishika ubwo bushuti rero mbabwire mbase ubwo bushuti rero ni Murundi rwamagaye
mbwira nyine uri he nyine mbwira ahantu uri nyine bimbwira ahantu uri ariko kuneka hasi ngiye kubizi ndakuneka broski ndahamagara umuntu ari behind camera ntabwo ndi bugere umuntu ari kuri camera ntabwo ndi kuri kamera muri wallahi kandi ubisubize ko nakubwira nuko ibitutsi bitatu mutuke ase kuchishaka ko mutu okay wakidudu umva nyine mubwire akantu mushakira kandi buri seri umva ikintu mushakira nubwo ndi kuri kamera baza mubwire ikintu mushakira ubundi bimubwire njyewe mwumva iyo mwumva agiye guhamagara muri byande mwumva se iyo mwumva kumamagara ubwo urumva se iyo mwumva ni kuvuga ijambo rimwe agahita akomeza akavuga mu kiganiro gusa tubyihorere rero mwa bakobwa bacu mwe bashiki bacu bene wacu abo twavugaye kwa Adamu na Eva mwa bakobwa mwe mujya mwitondera gutanga akamanyu k'umutsima sha Oliva se kataraza Oliva kataraza urumva esya abahungu bose mani bajyana abantu mu rukundo bakabaterera cyangwa se bagatera inda bakabaterera mwana abo bari mageze urase twiririmbira ya magambo ateze umunyu wambwiraga yagiye he shamshara kwa mwaratewe nawe wakayimvesera ko mwaratewe bagishitse ko nziza wonsekeraga nabaga buri munsi wese burya byabaga ruguhenda bana ubanyishe okay arakavuga ngo nakoze logat nguruna gukundaga nuko wankundaga nibyo huraga nahoraga mbabaye nahoranagira kandi narenze kuri umararungu ese kukwizera arahageze mukira arahageze naguhaye urukundo ndabwiye ubuzima wakita tukajya gushira moto icyemezo cyawe nturifate nabi nakoze logat sinigeze mukura urabizi izo ice cream nakwiza wakwitabye ko ntacyo nzi hari ukuntu abakobwa bajya bahamagara bajama nzanire pizza nzanire ngo twa ice cream nzanire ngo twa yahurute ariko twe ntabwo ariko Oliva yahageze muvandi mvumani kera nisubire cyangwa sawa reka nze murebe bageze ariko abadukurikiye ku mbuga zigiye zitandukanye uretse gato amanyije abantu badukurikiye yo mu cyo giye gitandukanye ku itariki 20 z'uku kwa munani mfite ikirori cy'imyaka 17 maranye no mwiza muri Nyapfatu ndabatumiye mu bantu bose mu banyamakuru bose nabonye ni wowe umugabo ubasha kuba uba proud y'umugore we ukamuvuga muri make n'umuhungu uteretse umukobwa ntawe proud we umuhungu we ntabwo uri umuhungu pe ntabwo nagira umva rero mbabwira imana tube turetse Oliva ari kuri moto hariya twaze twamugana tugende tumurebe abakunzi ba Kigali News 25 cyangwa Kigali kirumva twaganiriye byinshi reka kino kiganiro tugisubikira hano urumva dushaka uburyo tumwitegura urumva ubundi tukaje mu kanya